cyangwa ngo mu cyongereza ntabwo kireba ikintu cy'igitera ariko nshaka mu ruhengeri ko bari gutanga uburyo bwo kogoshingagi ukaba uri hano i Kigali nkaba mbona umeze nkazo kano se kaguye ivutu kasinze irushimwe y'ibishyimbo bw'ibibaga mu amahari bwo oya nta kintu cyabuze kwa kanyandekwe wibeshye nkuko mubibona twabuye igisigaye noneho tugeze kuri cya gihekane bita rya danize kutishima ahubwo kacyo tu oya ako danize ni nyarwenda ahubwo ngira ngo hakishimye uriya mwana wa isakaramentu naho twebwe mu gihe ni ibisanzwe ngo tukwishimire mo bebe show washoje kwarura nasoje izina ry'Imana Data na mwana na roho mutagatifu amen Yesu emafunguro yeze uyawo mugisha natwe tuyarike turyoherwe amen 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 nindo jarwa buretse gato buretse gato twarya MC sindi pare uyu muhungu dufite inzara katwirire I don't want peace I want problems always. Ewe. Aha. Ma engi kibaye kigori noneho wala. Ndakibaje kimbye kimbyego. Cyabwe ku cyongereza no kireba ikintu cy'igitera. Mbayo. Ariko sha mu ruhengeri ko bari gutanga uburyo bwo kogoshingagi ukaba uri hano i Kigali nkaba mbona umeze nkazo wagiye bakakogosha ukasubira iwanyu turashize turabona atari satani imwe mbi unakabona nakanwa nakazuru nakananwa byawe mureke bishimye si baje mu kirori cyanjye bishimira ibi byo biryoshye barabirya Utajya kuba mwanga buri busa njewe mwamara tutupari kuri umwana mukambukira umwana cyamuri senda twiye. Ese wakoze ukajya kuri kurya ibyiwanyu? Reka ye. Njoka nje kurya se kwandi kuri umwanga ahubwo birimo. Ni ukumva kwamenye cyane. Ni ukumva kwamenye cyane. Twakomeje. Reka bavuge ngabagabo batoya ngo basonza vuba kuko umutima wabo n'igifuba bituranye. Tugaho duto turya ibyo ngito ntaga ari ngombwa. Sindi. Karyo bwa? Karyo bwa. Mwamfasha mu gatuza kuko tugakomeza kirori. Kibiryo bigihari reka ndenzeho kano gacuma ibindi muri munavyo kandi kumva impanda mu mubiri kubera ibyo mwa akureba dizara twakomeje ubundi se ubundi iki gisigayera niba tumaze kurya tukaba tumajije kunywa kunywa ntabwo turiye twumvisha ko amenya kiri mu kare urabya utudiyo twajya n'umwana w'urubyiruko
rero nge ntaga ari nge waketsa hanga uri murandenga MC ijambo gato reka mandi kimwe no muhungu wanje watumye nimwira ko nokarikere sinagaherukaga kanarya katuma n'icyo rukigenda neza muhungu wanje ikaze muri kiriziya imwe kiriziya yande umuhungu w'ikiriziya zabaye ebyiri kubera ko bashyitse ibyo bitari muri kiriziya biri muri kiriziya bafashe ifiriti bayishyiramo urusenda bafata ubushyimbo bw'imibaga umuntu arya agasuragura ntibashyiramo urusenda kiriziya zabaye ako wadufashe ugasohoka basi nsohoke ni wowe wanzanye Jesus wazanye umunani wicaye mu rugo nazamwe n'amaguru Danis wa wacu nazamwe n'andira nazamwe n'amaguru wabanze inzoga zabageze papa urabashije kumenya kare bareka bara n'abantu abandi barara mu isiramu kamumbe bara n'abavuzi basinze bibose kwanza njewe nge ndagiye kwanza si ngo kwanza nge ndagiye sinushaka kugenda uko no mundi cyanzanye nge cyabaye abagiriya bajya baragende nyine nake I'm going to go to the house. Ariko izi mbobo mama mwazi kuyeho mwana wawe izi mbobo mwazi kuyeho mbobo yafatisha tore mwa muceceke nange ubunumiwe shangazi w'umwana tugezaho urawe mureke yasinze icara rata nishimiye rwose iyi ntera wateye iyi ntambwe wafashe ukaza muri kiriziya noneho uhamye sibyo amanda dakirira kihaganye yes wagiye kwihanyaguza sino rusuku wangegeraho ntamikubuzo mufite hariya umva ntamikubuzo mufite muri dushe niyo wagiye kumereza bagureze niyo bakubuza muri tuwarete nta soni wowe uri kumvugiramo wowe wagiye gukoresha ishoka se tasha zana zari ufaka warayiguze wowe ntabwo umva zana hano ntabwo kumva oya mami tugeze icyo tugezaho bariya bihore ndabitaho mu kanya nacyo ego urabitaho usenga inyabake Yezu Kristo nyiri muwe uzi ko utavuga iri shano rikiri hano suni mwagikuye he kuko nk'uwo gituma abantu batavuga iki se amagwese cyangwa izimu niko bavumba bamira mwana wanjye rero ni ukuri ndagushimiye ubu noneho nibwo waje muri kiriziya twemera twese njyewe na papa wawe ngende mushiki wa papa wawe kandi turubahana urabizi turakundana twishimye cyane njyewe navuye iyo ngiza akana arange ariko nje mvuga ngo nze mu birori by'umwana wanjye wakoze ni ukuri mwana wanjye ubu njyewe mfite nk'iriya za Tanzania nguhaye rwose nka mwana wanjye kariya kabaye iki se yaguye ifoto umva mwana wanjye ni ukuri uzaze wazana na papa wawe wakwizana muze mufata inka kabisa ndayibahaye sibyo kandi noneho ikindi icyare nkubwire noneho ikindi kirenzeho ndabizi ukunda amashuri cyane rwose mwemereye kukurihirira kugeza kaminuza irangiye urakoze mwana wanjye murakoze cyane ijambo ryari iryo kano se kaguye ivutu kasinze nta kintu cyabuze kwa kanyandekwe wibeshye ubu hano muri uru kapu rwawe harimo aho kandi murakoze icyubahiro ni icyawe shara dukomeze nagira ngo sawa nanjye ndaka ijambo nta kibazo nanjye ningiye kuri guha rwose uravuga amajambo angahe ibiki uriya aravuga amagambo angahe mubyeyi mu byubahiro byawe turakwakiriye ugira ijambo nyamukuru nawe utubwira kuri uyu munsi uravuga buri gihe ahora ari ijambo avuga amagambo angahe ziba ceceka shaka zira nzibuke ko ziba zira nzibuke ari wowe mushiha wagira ngo iyo mbobo muyihorere twikomereze ikirori cy'umwana wacu mbere ya byose mbanze gushimira abantu bose mwitabiriye kino kirori ku mwana wacu hari isakaramentu ryo gukomezwa bivuze ko yakomejwe muri kiriziya gatolika kandi ko yagize iki
yakomejwe mu gakiza wateye ikirenge mu cya Yesu Kristo shaka. Niyo mpamvu rero nkomereye iki wemera imodoka Fuso ukitwara n'amafaranga Fuso Kotezone baragenda bayikwandikeho ngo aramana karite rouge amaira karite rouge buriya rero yobaye bafena karite rouge sha ceceka sha wancha mwija nge ngwahe karite rouge cyangwa kugenda niyo karite jaune tubyore akaba hagaciyemo barabasinze yabantu basinze nago wajya guhangana nabo nta muntu sera n'abasazi ikintu gihari umusazi ninde yobaye logical father ari mu bubiriki ariko yampaye inshingano zo kujya mu murere mu mwuka no kukubira umubyeyi mwiza muri kiliziya gatolika nkwebura kugira agakiza amizeye impamvu nzamubira hatari kandi nanjye nzakora ibishoboka byose kugira ngo ukomeze utere imbere yaba mu buryo bw'umwuka no mu buryo bw'umubiri sawa rero ase mwabanyagwa mwamara amashyi ubwo naguma mvuze ijambo ryo kwa mama muhamashyi ngo nari nibagiwe twarangariye kano kavuna muhe tubashye mwamara oya dore isazi ziri kujya rero umva ceceka mbanze mvuge we uvuga nkande naravuga tugeze muri wa mwanya mwiza tante nawe papa wo kwitangirisha umwana wacu umwana iyo yahawe isankaramentu hari isankaramentu ntago ari isankara oya naje urakoze mu isankara kwa sobanu filime ni isankaramentu hari akantu tumugenera tukavuga ati mwana wacu ikirenge wateye nk'icya Yesu Kristo abantu bo muri familia y'ababyeyi be oya n'abaturanyi cyasa bavumba namwe muratanga nacyo ngira ngo twahera ku mubyeyi wacu murakoze murakoze nukuri n'iby'agaciro iyo usanga umwana w'umusore ngana gutya nukuri ni n'ibyishimo cyane habe ku muryango gusa biba ari ibintu by'agaciro cyane kugira ngo umwana w'umusore ngana gutya uba warateye mu kirenge cya Yesu Kristo nukuri komereza aho urabizi so bwa mbere abumbonye niganye na sister wawe ariko nanjye impano naba naguha nkuhaye yego igihe cyose wayishakira wazi ukayifata igihe cyose reka dukomeze tutari twava mu murongo wo kwitanga reka dukomeze ku n'umuvandimwe turakwakiriye muvandi gira icyo witanga nk'umwana wacu bivuyemo ntabyo mba siko guhaza amatinda ari bibi uriya reka tumwihure twikomereze ku muvandimwe danizo nawe muramuzi muri karitsiye n'inyangamugayo danizo turi mu gihe cyo kwitanga turimo turitangiza umwana wacu kugira ngo ejo azajye no ku ishuri agire gute ni karibu ese ndanyangamugayo uyu wabaye ibyatsi birere turi n'umuvandimwe wacu ni ukuvuga ngo abantu bitanze bitanga amaka bitanga nyine batanze bamuhaye inka abandi ngo bamuha ngo ibibanza ariko mu by'ukuri nanjye navuze nti ntabwo nava hano ntamuhaye kandi nkamuha ikintu gifatika njyewe rero abandi baguhaye nanjye ntabwo nabura icyo nguha sata aho uba si impunzi wanyaneye imbwa we si imbesiri kwanza kiberewe nguhaye urw'amenyo Jesus